Nguhaye ikaze kandi nkwifurije ibihe byiza wowe udukurikira buri munsi, by'umwihariko wowe wakoze subscribe hano, ndagushimiye cyane. Nawe utarayikora, fata amasegonda 2 ukande kuri subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ubushize twarebeye hamwe amafaranga Isimbi TV yinjiriza Murungi Sabe. Mbona mwabyishimiye cyane, nifuza kuzagenda mbagezaho aba YouTuber umwe ku wundi, amafaranga bagenda binjiriza hano ku muyoboro wa YouTube. Ubu rero tugiye kurebera hamwe amafaranga MIE Empire yinjiza ku kwezi cyangwa se no ku mwaka. Iyi MIE Empire ni channel ya Murindahabi Irene. Uyu Murindahabi Irene yabanje gukorana na Phil Peter kuri The Choice Live igihe kitari gito, ariko bigira hafata umwanzuro wo kwikorera channel ye, ayita MIE Empire. Iyi channel rero ikaba ari channel iriho aba subscribers 635,000, ikaba iriho uploads 1200. Reka turebere hamwe rero ino channel amafaranga ishobora kwinjiza ku kwezi cyangwa se no ku mwaka. Nko mu minsi 30 ishize, ino channel yagize views 2,814,000. Ni views zihagije kuba umuntu yakwinjiza amafaranga menshi. Ikigaragara cyo hano kuri statistics cyangwa se ku mibare ngiye kubereka, ino ni channel recent kuri ubu ngubu ishobora kuba irusha Isimbi TV kwinjiza amafaranga. Turebe ku kwezi amafaranga ino channel ishobora kwinjiza. Ino channel ishobora kwinjiza amadolari ari hagati y'amadolari 703 n'amadolari 11,300 ku kwezi, bitewe na performance. Ariko ibi biba bivuze ko 700 ariyo minimum, ni ukuvuga ngo niyo atakwa uploadinga cyane amavideo ariho views zigenda ziyongera buri munsi, zishobora kumuha aya madolari 700. Aho ngaho ni ku kwezi. Reka turebe ku mwaka uko bimeze. Ku mwaka ho ishobora kumwinjiriza hagati y'amadolari 8,400 ndetse n'amadolari 135,100, bitewe na performance channel ye yagize. Ni ukuvuga ngo iyo range irimo hagati aho ngaho yiyongera cyangwa se ikagabanuka bitewe na uploads cyangwa se na views yagiye agira. Uyu M Irene akaba ari umwe mu banyamakuru bameze neza hano mu Rwanda, banahereye kera cyane cyane mu gisata cy'imyidagaduro, akaba anafite channel imwe muri channel zimeze neza, zifite aba subscribers benshi, zikora ibiganiro byiza, zinarebwa cyane. Musabye rero gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza turebera hamwe amafaranga aba YouTuber bo mu Rwanda bagenda binjiza buri munsi. Ndagushimiye.